Jaja, your booty, Jaja. Jaja, your booty, Jaja. No, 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 no. Jaja, your booty, Jaja. No, no. Jaja, your Musaza, ngo turangije ibizami. Mushaka muzansura umunsi umwe mbere yuko tuzakoreza ipilote. Sha, reka nijye muzabanza man. Ariko se man, murimo murapfa ubusa. Uyu nguyu ngo muzabanze, uyu ngo muzabanze. Mureke twumve ufite iwabo hafi aba ariho tuzabanza. Hari ibisi bisaza? Ntarebe tu. Ahubwo reka nkubaze igisaza. Iwanyu nahagana he? Twumve niba ariho hafi tuzahabanze. Njyewe ni ku mudugudu bita Tokyo hano hepfo, si kure pe. Tokyo? Eh. Yamwumva man, yamwumva. Eh. Nasikia. Wowe man nahagana he? Njye ni hano hafi Beijing man. Beijing. Beijing man tunaherutseyo mugenda nahazi man. Reka tuzabanze hano tutazi ariko si uguca intege nawe tuzaza pe. Hari ibise man. Nta kibazo igisaza. Ahubwo kankubaze man. Eh. Viwawe na meri wawe man ntabwo ari amadage kugeza ubwo umuntu hageze bamubunuriza man. Reka ni amaji. Ni amaci urabyize. Ni amaji tu. Amaci. Eh. Nahise man nta visa na passport man bisaba kugera iwanyu kugeza ubwo umuntu ataraburiza ageze ku mpangu man. Reka kamubwira gate iwacu. Urumva kugira yes. Nuhagera uzahita unamenya kare. Urumva Eh. gate yacu ikikijwe n'amakamyo. Urumva. No harimo ikamyo y'ubururu. Urumva iyo ugeze ufungura umuryango ukagonga umuryango wa kabiri. Usimbuka hari imbwa 985 ziza zikakwakira. Noneho ikibabaje sasa harimo imbwa imwe isanze itakuzi. Urumva ihita ijyana ikabwira Viye akahita azana burinda 947. Urumva akahita kwitaho. Ndabyumva. Ibintu ndaje. Ariko man reka nkubwire. Ubundi uri no kuntera ubwoba bose. Ubundi se iwanyu ntabwo harenze iwacu. Harabarenze. Reka nkubwire iby'iwacu. Wowe urahita kunumira. Ugishika amahudu gutya ku irembo. Ureba home. Ugenda wireba mu birahuri. Biriya birahuri. Viye yabiguriye Dubai. Akenshi na kenshi mu gitondo. Dufata ibintu sambu udashobora no kumenya umubare. Ibyinshi tubifata bikiri kwireba bitari byanatangira no kwiba cyangwa bipfumura igipangu cyacu. Ikigize ubwenge kikurira kigashyika hejuru. Mu gitondo dukoropa salisa. Hasi y'indobo eshatu ntabwo bijya bipfa gushoka. N'icyacitse yenda kikagira ubwenge kigashyika imbere. Muri kunyumva? Gisamwe n'intare 80. Yesu! Ibyo urabyumva? Nizo ntare 80 harimo eshatu zabwawe. Buri yabwabwiye ibwana bitatu, indi bitatu, indi bitatu. Ubwo byose hamwe ni bingahe? Ni 102. Bingahe? 102. Ese man umoyi. Ni uko wabyishe. Reka nkukosore. 216. Nuse sister moyi kiko. Nuko wabyishe. Ntubizi se ni 100. Yes. Uyu musista azi ubwenge. Subizi ko. Data ujye ubona uwa mbere. Iki gisubizo ni cyo. Ese sister wanjye se n'uwawe? Umunyabwenge wacu aho. Ariko man kamabwire. Mwakomeje wese yemerana iwawe. Yanjye kababwire ibiwudu. Gutya mu biwudu. Ujye kuri gate iwacu. Rose nyange 1366. Yesu! Hagati ya senyenge n'indi. Harimo santimetero 0.6. Gusa imbogamizi irimo ni imwe gushyika ibiwudu. Ni iyihe? Gasuku urayizi? Ndayizi. Gasuku. Ngenda nayizi. Kuri porotaye mu rugo noneho. Umusaza siho Gasuku hejuru. Gusa ikintu kimwe Gasuku nyiziho. Ikunda abakobwa. Uri umusaza no musista. Wazaza irangaze urumva ko tuzasigara inyuma. Tuzirangaze kuko ikunda abakobwa cyane byatare. Tuzirangaze ko tuturuka inyuma twe twinjira muri kuri gate yo mu rugo. Nose sister wanjye muzamuguma. Wapi man uzatumukira muzaza. Dukika kuri gate yo mu rugo kujya tukinjira urupangu. Hari imbwebwe 100. Yesu! Tukizirenga hari inzoka 337. Iyo nzoka bikandagiye gato ihita iguca akaguru. No. Iyo tukayirakarira gato cyane ihita igucana umutwe. Muzajyayo? Ihangana. Ngiye ntaho nzajya. Ushobora no kuzajyayo kuko twanajyayo. Njye sinjya ngira ubwoba bw'ibyo bintu. Muzaze bajama muzaze narebe. Turabitinya. No. Tuzagerageza. Twebwe turavuga iki? Se twabura ibyo tubabwira. Ariko turababeshya nta kibazo. Dore igihe mwahereye mwiyemera. Twebwe hariya hepfo iwacu aho bita Ipari. Baza sister. Viye nta muntu n'umwe utamuzi mwabarezi. Mwahereye ryari mwiyemera muryango twe ntabwo tuzi kuvuga. Tubwiraga twumva. Umve nkubwire. Wowe uzaze noneho. Byahindutse. Nta nubwo batikubanje noneho. Ni jyewe bazabanza urumva. Dore iwacu Ipari noneho njye maze nakubwira mwabarezi. Aho bita hariya Ipari mu mudugudu wacu. Vi nta muntu n'umwe utamuzi. Mbaza ngo ibiro byiwe biba hehe? Uko niko nagiye kuvuga. Hejuru mu ndege. Yaza yemera ngo twatumodoka. Viye n'ujya kuturangura urumva. Viye wawe ni akadage si ujya urangurira Viye. Buriya modoka bwose yaza yemerana. Viye niwe ujya ubuzana. Iwabo iwanyu. Uyu nguyu. None gate iwacu noneho urumva. Ni indege za Boeing gusa. Urumva za Boeing gusa. Iyo uje kugira ugere mu gipangu inyuma twashyize rasoba. So widundaho ugatugwa mu gipangu. Wumvise? Widundaho uva mu gipangu. Widundaho uva mu gipangu. Urumva? Mwebwe muzaze mbaye kuminyenga mu ndege man. Viye wacu no saro yiwo mu rugo. Iba hejuru mu cyogajuru. Yesu! Mwebwe nimunaza ntawe nubwo muzirwa muyobozi. Muzaze nimubona hano hari ibiro hejuru. Mukazaba ariho mu. Bazagone. Boeing se inyuma yayo. Zose zirahari inyuma urumva. Zose zirahari urumva. Mwebwe nimunaza ntago muzirwa muyobozi. Ahantu muzabona hari ibiro hejuru ikintu kinini. Kavuga ikintu ko mwebwe indege nta nubwo muzizi. Urumva? Nubona ikintu hejuru uzatumenya ko ari mu. Hose hariranga. Urumva mwabarezi. Ahubwo ndabyumvishije. Maji yanjye mwihanga singe nta nubwo nazajya iwanyu. Nge ahantu hari umunyenga w'indege nkaza. Uzaze shatu kweri twewe kunyara tugenda n'indege. Urumva? Ahantu hose twe tugenda n'indege mwana. Nimuzabe mukije. Ubu ngubu umuntu aje iwanyu mwamuhereza umunyenga akaba yavuna hano akagera ha hepfo. Ndose cyambere cyo ntago wabaye wa mbere. Ni benshi cyane baraza tukabaye iminyenga tugatembera. Ahubwo mwebwe mwirabitindaho. Gutya umunsi ejo ikimenyi. Reka bwe namba ya telefone uzaduhamagare wowe. Kandi abantu nyandike none. Irebe vuba. 0 7 8 0 7 8 0 7 3 0 7 2 2 sicamo. Simon sina ngombwa namba wowe nuza ukareba hejuru gusa azahita yibwira uzahita uhabona. Ahantu uzasanga haparitse indege nyinshi urumva indege turabizi ahantu uzabona ibintu birebire wowe uzaze naho ngaho. Simon sibyo nibyo umuntu wambaye igikweto gishanyaguritse gutya umutipe ko tubwira ari ukuri. Ye papa we azana mugani wabona n'abantu bagendesha n'amaguru. Ndavuga ntimutubeshye man. Wanyu mugira indege kukagendesha amaguru. Yereka nkubwire urumva nuko viye nyine tuba twambwiye ati reka dukora akantu k'agasiporo kuko iyo turi mu rugo ntabwo tubona umwanya wo kugenda n'amaguru ni indege gusa urumva byanashoboka. Niyo mpamvu urabona twambaye gutya n'inkweto nk'izi ngizi kubera ko twigaranye n'abana bamwe baciriritse. Niyo mpamvu nyine mba nambaye utuntu nk'utu urumva kugira ngo nyine tinyingera aha ngaha nisanishe namwe nyine byanashoboka. Ntabwo ubu ngubu gutya viye ko nazizanya ku ishuri nta nubwo namuca. Ahubwo maboyi mureke tubasezere mani tujye gupanga umunsi wo kuzaza. Mwebwe muzaze shabanze mu kiminyenga. Muzaze mucamur ry'iminyenga. Muzaze mu ry'iminyenga mwabarezi. Nari. Jaja baby. Jaja your booty jaja. Jaja your booty jaja. Yo viye bimeze bite se? Ni sawa bana banjye. Papa. Yego. Shafiye naho turashonje byataye. Murashonje? Birenze. Ugenda sha. Tazanyica ariko. Ni iki mashaka iki? Nyine duhereze turataje tuvuye ku ishuri. Nayo exam zarangiye none. Zarangiye. None nzabo wa mbere. Ubwo muhite mujya mu rugo rero. Nyine shaka akantu duhereze nyine tujye guteka. Sawa reka mbahereze. Ukambaye. Ngo muhite mugenda sawa. Sawa. Sawa viye. Sawa mugere mu rugo amahoro rero. Aya man ayashakisha hano. Cyose. Ngirukije rero. Jaja your booty jaja. Jaja your booty jaja. I swear your love give me fever. All the time. Africa. Yoji. Obama. Mbonye iriya nzira ariya kure ndavuga ni kanze nca ngaho. Ariko se iriya viye mbonye iri hariya ko mbonye musamani mufanike. Inde? Iriya viye mbonye iri kudoda inkweto hariya. Ako nawe uri iki? Usiko nawe urya nawe uri ikigori. Uso umuntu udoda inkweto urabona urabona ngiye yambyara. Ariko mani ngiye nukuri mbonye musape. Twari turi kumuvunjira wa murezi. Mwamuhaga ibiciro bahinoti. Nyine. Ariko sha Dafuri urambeshye. Mubeshye ute? Murasa mwese murasa umuntu udoda inkweto urabona ngiye yambyara. No mu muryango w'iwacu no kwa sogokuru nta muntu wigeze adoda inkweto. Ndasimbize kandi igendere ariko mani ngenda cyane. Nyine ariko akubuganiriye nabi nabi. Ayo buganiriye nabi wanyu. Nari nibagiye ubu umuntu udoda bari mu ndege. Ariko mani reka ndahomeje mani reka. Sawa. You come and the shiver. Now you be the one just believe it. Ako shaka umucanga umusara gufata byo byanze bite? None se? Umusara gufata biroti. Mugamuce hano. No. Nyine viye kono bimeze. Urumva? Twebwe nyine. Nyine twebwe. Nyine twebwe baratubwiye nyine. Bande. Mwarimu nyine meterese. Nyine yaratubwiye. Ngo kubera ko ngo twebwe nyine ngo twiga mu wa gatatu. Cyane twiga. Ihorere. Urumva? Nyine barambwiye. Bande. Mwarimu nyine meterese nyine. Yaratubwiye ngo kubera ko twebwe tuzakora ikizamini cya leta. Amanota twebwe ngo bazayateranyiriza hamwe. Twebwe bazaduha umwaka nurangira. Wisi ukuntu turi abahanga twebwe. Nta kibazo niba ari ibyo nta kibazo. Twebwe turi abahanga. Nta kibazo rwose. Cyane biraduteza kwa. Zihorere. La diva, my diva. Yo. Wakuvugisha mani. Nari mwana. Tukubaze. Dafrika uramuzi? Dafrika ndamuzi iwabo ntara hepfo kuri. Iwabo urahazi iwabo? Waturangiye iwabo se mani. Iwabo ntara hepfo muramanuka hari kunzu ifite. Dafrika umufite se usitwara indege. Utwara indege. Yarababeshya yisadoda inkweto hariya hepfo muragera hariya hepfo ku nzu ifite Uri kuvuga ashobora kuba atari we man. Niwe ndanye ndamuzi d'Afrique. D'Afrique? Ye ni hano muri quartier ni hariya hepfo. Turangire gatwumva. Hano uramanuka niyo nzu muhita muhingukaho hano. Nta munara uri iwabo ku irembo. Umuryango w'ibara. Bafite umunara ku irembo w'icyogajuru hejuru. Umuntu yahita ahamenya nyine. Oya nta antene y'agateleviziyo bagira abantu ntago umunara si umunara wa he ni hariya ku nzu ifite amabati y'ubururu. Sama urakoze man urakoze. Reka tubasige gasaza. Yo. Urumva fiye nuko nyine biba bimeze tu. Nta kibazo nimba ari ukubana banjye bimeze ubwo ntabyemeye nta kibazo. Ntabwo mujya mumbekera ngo abana b'imfura. Asa nta nubwo ubizi ko turi abahanga twebwe. Naribyaye bana banjye. Imfura ni iya se. Nawe uganiriye nabi dage ntabwo nzi kudoda. Iki ntabyo nzi. Aho uganiriye nabi ntabwo wibyaye. Naribyaye. Ese urabona ndi kudoda inkweto? Uri umunyeshuri mwana wanjye. Ariko viye uranarenze da ubuse ko dutunze. Ndabatunze n'abadodeye dore inkweto n'abadodera ahantu hose. Reba kenshi. Abana banjye inkweto wacitse n'urukweto hano. Ahubwo viye runo nguru nta kuntu ushaka kuntu urundodera hano. Ndarudodera urukweto. Waciye gute mwana wanjye? Nyine narasitaye nyine. Sawa. Ndashobora no kudodera narwo. Ese wayitise hano baturangiye ko byashoboka kuba yari hano. Papa we mukaru. Ndi kumva bakomanga. Nanjye ndi kubumva ariko. Nusanga ari bya banyeshuri twigana. Umpamagare papa ntabimenye. Nanjye ndahita mbikubwira. You turn Batman to Zina with your sexy body Carolina. For your love I go fight like you. Skora bya byana twigana. No. Mwana bimeze bite? Sawa mwitu. Mwana nese twatuje nyine. Ese mwana ahangaha niho watubwiye iwanyu mwana. Kare. Nese kurekana hano ngaha haba mu rugo mwana. Nese rwa rupangu rw'indege watubwiye nyine. Ahangaha viye urumva? Viye nyine hano hose hano ashaka kuhagura nyine ashaka kwakira inganda. Yadutumye nyine tuze turebe umuntu wahangaha tu. None nicyo kibazanye hano. Sinisi gisaza. Ese mwana niyo aba ari byo byabaza. Nagenda mwambaye amaguru n'ibikweto wajyana ibyabasaza. Nese ntabwo uranganye. Nyine iyi ni style man. Sinahuye siyo mvuye mu rugo ko nambara uko nshaka. Nuko iyo ndi mu rugo mba nifunze byatari. So bizi. None si gisaza. Taje kureba billet kandi umunsi wo gutera billet mani wageze. Gusa nyine nakakuzare nk'iniga yanjye. Ntabwo nakuguhereza ntabwo nakura kabirete ngo nkakuzanire. Nabaye kangahe? Sima ntubizi se. Wanyuma se. Nawe urebere do. Wanyuma se bibaho. Sister wawe ndabona yanabaye uwa mbere. Sha, azi ubwenge byata. Reka muhembe. Mwana wanjye rero, ngiye kuguhemba. Uri intwari. Wow. Akira. Papa, veni yose no bombo ziranyica pe. Nangahe? Yego mwana wanjye. Kino cyabaye cya nyuma. Nkoni nkwereke. Ndagikoma. Kanyizanye. No papa, nkoni ndayizanye pe. Inkono wayizanye? Nayizanye. Uyu ni inkono uzanye? Kanze nyitorere. Iyi ni inkono akuta umuntu. Uriya ni viye wawe mani ko mbonye muri kumwe ahangaha. Cya hano niho mu biro by'indege ujye utubwira mani. Ese urabona ni viye. We nakubwiye ngo twashanga kureba nyine uriya mugabo. Aho se viye agiye kuzagora, yose agiye kuzatsinda. Nese buretse gato. Ko numvisha akubwira ngo agiye kugutimbura ngo wabaye uwa nyuma. Timbura ndesha. Cyangwa numvishiye nabi buri. Bwanshobora kuba numvishiye nabi. Amatwi n'ubundi ntakora wowe. Agakora. Uriya ntabwo ari viye wawe. Kare. Bombo clap. Namwumvise. Mukinga hose kanze mwihanire. Ni umuhungu wawe? Aho n'umwana wanjye. Amagambo yose nayumvise. Reka nze mbabagire ibisigo. Mfuye ngo ntikibacike. Okay. Bose mwafata. No. Abanyarwanda. No.